yarakoze kunkunda anyereka urukundo pe ndarubona tumaze kubana ya yaramfubitse arantetesha yarakoze kunkunda anyereka urukundo pe ndarubona tumaze kubana ya yaramfubitse arantetesha kandi numvaga ntacyo nzaba nubundi ariko nta nicyo nzaba numvaga nta kintu ndi gutekereza ariko Imana yabonye ko nakabije iramutwara niba Imana itwara beza ngo twe tube twishore mu bibi kugira ngo ibiretse kudutwara ubwo ntumvishije ubupfubye n'ubupfakazi sinzabwumva gusa yari umugabo yari umugabo pe kandi umugabo w'ijambo nanjye ubwanjye nta nyeganyeza Yesu ashimwe murakoze cyane nkuko babivuze nitwa Kwizera Gisele nkaba nari umufasha wa Patrick Sebeneza twari dufitanye abana babiri ngiye kumuvugaho gake nshoboye ariko mbere ya byose ndabanza mbashimire ndabashimira mwese kumwubashye umutware wanjye mukamuha agaciro mukaba mwaraje kumuherekeza mwese mukanamwunamira iminsi twari tumaze mu rugo yose abo ntari bugushobore kuvuga suko ntabafite ku mutima ahubwo nshobora kwibagirwa uraza kumbabarira uko nari mvuze ndashimira abantu bose ndahera ku bashumba bacu ari abashumba batureze kuva tuvutse bakatubatiza bo muri Eglise de Louange Imana ibahe umugisha mwakoze umurimo mwasabagaga igihe kiragera Imana iduhamagarira mu itorero rya Noble Family Church turashimira cyane umushumba Apostle Mignon Kabera yaratwubashye turi batoya atubonamo ikintu twe tutibonagamo aratwakira atari uko afite abakristo bake ariko twakira by'umwihariko aradukunda warakoze nawe Imana ikumugisha hamwe n'umuryango wose wa Noble Family Church mwarakoze family yanjye Almond abamen mwese mwarakoze kutuba hafi nubwo tumaranye igihe gitoya ariko twabonye urukundo rwanyu
ndashimira ababyeyi banjye bambyarira umutware abitira mwarakoze kumbyarira umutware mwara yarafite indangagaciro zidasanzwe kandi bavuga ko umuntu ufite indangagaciro zidasanzwe azikura ku muryango yego ni ku mana cyane ariko n'umuryango bigiramo uruhare mwarakoze abandere mutware mwarakoze Pasteur Jean de Dieu na madame mwarakoze mwarakoze kumuha agaciro nawe akakibonamo agakura neza ntacyabuze bigatuma atekereza neza ku buryo yaje no gutekereza urugo rwe neza ndashimira ababyeyi banjye bo mu mubiri bambyaye abadinzi mwarakoze kumbyara kugira ngo impe sebe neza aba bana babiri izi ntwari zigiye kuba izisi n'igihugu mwarakoze namwe kumbyara mwarakoze umuryango w'abashombo kundera mwarandeze sinagira icyo mbura kandi nta babyeyi nanjye nari mfite twari imfubyi ebyiri umugabo ntiyari afite ababyeyi bombi n'umugore nanjye sinari mfite ababyeyi bombi ariko muraturira papa wanjye na mama wanjye Pasteur Samuel Rushombo na madamu n'abavandimwe banjye ntago bandeze gusa bashyize no mu mategeko ndi imfura yabo yari kugira ngo ntazumva ubupfubyi ariko barakoze bakoreshejwe n'Imana ubwo ntumvishije ubupfubyi n'ubupfakazi sinzabwumva ndashimira abantu bambaye hafi mu rugo mpereye ku muntu wakoropaga mu rugo watetse wanzaniye amazi yo kunywa wamzaniye mushware wambwiraga ngo komera umuntu wese wambaye hafi ndamushimiye shobora kutabibuka bose ariko ndabashimiye amazina yabo Imana yandikeho ko bangiriye neza ndashimira abanyamasengesho twasenganye barakoze kunkomeza umutima naho bari barizi kandi nzi neza ko hari abari bari mu gikari n'abari kuza kunyereka abo bose narabumvaga mu mwuka kandi Imana yarabumvishije ndakomeye kandi wa mutima mwasengeraga urarinzwe uyu mutima wanjye urarinzwe urakomeye sindi kubyigirisha nta cyankomeza ariko Imana yarankomeje ndashimira abantu badutaramishije iriya minsi yose yo mwaradukomeje turanezerwa mwarakoze mwatumwe n'Imana kuko iyo aba bantu ntibari kubamenya ariko mwaraje Imana ikakudushyira ku mutima ukaza ugakora ibyawe byose ndirinda kuvuga amazina ngo ntagira abo nibagirwa ariko abahagaze bayobora abasenze ababwirije bose mwarakoze kuduhumuriza imitima abantu mfite bo gushimira ni benshi ariko muramba baranini bagirwa gusa ndashimira n'inshuti za Papa Liame zarahagaze harimo inshuti bakorana harimo inshuti bakoranaga harimo inshuti z'abavandimwe banjye harimo inshuti nyinshi zarahagaze
hari n'inshuti zavuye hanze hari n'inshuti duturanye hari n'inshuti inshuti nyinshi zarahagaze ziramfubika kugira ngo ibyo Imana ishaka ko bimbaho bimbeho ariko nabo bamfasha amaboko mwarakoze byo gushimira ndumva naba ndetse abatiyumva wenda ni benshi abo ku ishuri ry'umwana bambaye hafi abakoranye siporo batubaye hafi aba beka abantu benshi abakoranye mu kazi batubaye hafi abo bahuraga mu buryo butandukanye batubaye hafi umudugudu wacu watubaye hafi yo ni benshi sinabarondora ariko ni nkwibagirwa umenye ko ngufite ku mutima sinigeze mpumiriza cyangwa ngo ndebe hasi narabarebaga ariko Imana yarabarebye kundusha mwarakoze Imana ibahe umugisha ya kuvuga ku mugabo wanjye ho gatoya murihangana ntimurambirwe ntago ndi butindi umutware wanjye mfite ibyo kumuvugaho kuko byananiye gusa yari umugabo pe kandi umugabo w'ijambo nange ubwanjye nta nyeganyese yari afite ukuntu apanga ibintu bye kandi akabikora yabikora gatuje kandi yumvikanye n'umutima we nange nari umujyanama we ariko umutima we yawukoreshaga cyane atekereza yitekerezaho ntabwo ari umuntu wajyanwaga aho agiye ni umuntu wafataga decision umutware wanjye yagiraga urukundo mwaramubonye ukuntu yari mwiza pe kandi yari mwiza ndetse no kundusha ariko akurikira ijwi ry'Imana aranshaka kandi anshaka yanyirutseho cyane yanyirutseho kuko sinzi iki Imana yabonaga muri twembi yarakoze kunkunda anyereka urukundo pe ndarubona tumaze kubana yaramfubitse arantetesha angira nk'umwana we noneho nange ndateta kwere nange Pasteur Rushombo na Madame barantetesheje ndateta pe nta muntu wari uzi ko ndi mfubyi ariko barantetesha ndateta ariko uyu mutwaraje noneho antetesha no mu buryo bw'ibanga no mu buryo bw'uburyo bwose akora hose akora hose numva ndazutse mu bitekerezo kandi ntiyigeze amakanira ikintu ku buryo numva hari dena sigayemo nta kintu yangoyeho navuga umuhamya niba hari umuntu waba uri hano waduhuje yahaguruka ntawe umugabo wanjye ntago twigeze tugera ku rwego rwo kungwa twarakundanye turihanganirana turubahana ntago twigeze tugira ibibazo mu rugo rwacu twari tunezerewe twari twishimye kandi numvaga ntacyo nzaba n'ubundi ariko nta n'icyo nzaba numvaga nta kintu ndi gutekereza ariko Imana yabonye ko nakabije iramutwara yampaye abana beza uyu yitwa Ntwari ni Ntwari koko azaba Ntwari nkase uyu yitwa Ineza se yagize iri muri uyu ubutwari se yari afite buri muri uyu nange kwizera yari afite kuri muri njye dufite abandi bana babiri bakuru Olivier na Espoir aba bana yarabakundaga nabo barabe
twese twari abana mu rugo twabaga dutegereje ijambo rya bosi twamwitaga bosi twabaga dutegereje ijambo rye aba nabo bazaba bagabo nkawe bazamurenza kandi bazakunda imana kuruta uko yayikundaga Olivier espoir papa Riyamo ntago yashatse imana imbere y'abantu yariherereraga gashaka imana ubwo rero papa Riyamo yagurishije ibyo yarafite byose yagurishije kuvugwa neza agurisha gukundwa agurishwa kugokagizwa agurisha ibintu by'agaciro byose yarafite kugira ngo abone imana icyo yashakaga we no kubona imana nibyo ryari isengesho mwarabyumvishe no mu buhamya ubwo rero gushaka imana ntago habiba mu marango mutima hari igihe imana ikubwira ibigoye ariko nabyo ukabikora ubwo rero nimwe mbabwiye tuzabifatanya abamukunda rero nicyo mbifuriza ndabifuriza kugira isengesho nkawe kumenya imana ya mana y'umubwiherero ya mana idukunda ikadukorera ibintu byose impamvu nkomeye si uko mfite ahantu mbitse utuntu oya impamvu nkomeye nuko yadusigiye ya mana iriya mana iri kumurindira hera iri kuturinda natwe iri kurinda imitima yacu iri kurinda imitima y'umuryango ababyeyi iri kurinda n'imitima y'itorero nabo basenganye ubwo rero simfite byinshi navuga kuri we kubera ko sinashobora kubivuga neza mu buryo bukwiriye ariko papa Riyamo ndamubatuye kubera ko uwavuze ubuhamya yavuze ngo abasore bagerageze yego twese tugerageze dukore mu gihe cyacu uko Imana yaduhamagaye abasore bagerageze bakunda imiryango yabo bagerageze bashaka Imana bagerageze bareke guhugira mu bintu biri gutwara isi bashaka Imana pe Imana nicyo kintu cy'agaciro adusigiye umwami Yesu turamwumva turamukoraho turagendana nawe oh Yesu turamusigaranye kandi Yesu yari yaranjije aradufata twese ntabwo hagize ikintu kibi kiba muri birori by'umutware wanjye ikindi nifuza nuko hagira umuntu wakira gakiza simuhamagara ariko yumve ibi bintu yikomange ku mutima avuge ngo abera bari gutaha akanguke ashaka imana abera tube benshi murakoze navuze narondogoye ariko munyihanganire ariko imana ibahe umugisha ndabashimiye muri rusange mbaye hari icyo nibagiriwe munyihanganire kandi turi kumwe mwarakoze kunyizeza ko turi kumwe yego kandi turi kumwe kandi abantu bafite ibiriyo hirya no hino muri Amerika kirahari n'ahandi hirya no hino hose nabo Imana ibakomeze natwe hano Imana ikomeze kudukomeza kandi twihishurire amen tavuga amagambo make ya kuko tadutenye umwanya bawutubwiye kuko tukuriye kubanguka uyu mudamu niwe twari twahaye umwanya muremure waruvuga cyane jewe banyita Nyakagabo Sengiyumva nije mukuru mwamama Patrick arankurikira ubwa gatandatu ndavuga amagambo magufi ndabanza mvuge Patrick mugoroba imirimo yiwe hanyuma mbone gushimira abantu ibyo badukoreye mama yadusize cyangwa umuryango turi abana icyenda
yadushingiye turi batatu abona gupfa nje wa mbere yashingiye ampeza umudamu asubiza uyu mushiki wanje ne nkurikira nundi umusore wapfuye ise uriya musore Olivier bayi bavuga abo nibo ababyeyi badusiganye dushatse uwo muryango wose turawurera barakura mfatikanya n'uyu mugabo kurera uwo muryango tugabura abana atwara Patrick nundi murumuna wanje uri inyuma arabarera arabigisha amashuri yose bararangiza kugeza igihe afata igitekerezo cyo kuvuga ngo dushingire Patrick ndamwemerera yarangiza ishuri gutya tukama tumuheza umudamu Patrick amare kubona urugo abo mugabo aradukorera twebwe twese nanje nabyaye abana babiri nibo ngiyo abo bana babiri Patrick arabanyaka niwo wabarese umwana umwe mwaramubonye ejo yaramwigishije ararangiza amuheza urugo bombi bari hano Patrick ntiyagarukiraho arema urugo rw'umwacu kuko ni wari ufite ubushobozi kuturusha ariko ntiyatora ngo areba urugo rwiwe gusa areba urugo rwose gutangira kuri bashiki banje n'abarumunarashe bose niwe waturebaga jewe ntuye mu gihugu cya Kenya niyo ntuye igihe cyo gushingira umwana niwe waje akora imirimo yose Patrick yari intwari Patrick yari umugabo muri familia yacu yose ntiyatora mwacu gusa hano hari ba data wacu niwe warubaremesheje hano hari umuryango mukuru yari ntware wa murumba muryango twagiraga imirimo yose tukamushira imbere imirimo yakoze nitwoyivuga ngo duhetse reka shimira abantu shimira abantu badufashe mu mugongo kuvuga iyi nkuru tuyumvishije abantu bose baradutabaye kandi ntaha abira ba Patrick batari muri Kenya barantabaye sanga na hano zere baramutabaye abantu bose badutabaye ndabashimiye abantu bose bageze hano ndabashimiye abantu bose badufashije amafaranga yo gukora iki kirori abari hanze n'abari hano ndabashimiye mwakoze imirimo itangaje amen twakomeje kubera imirimo Sebeneza yakoze twakomeje ariko umubiri ni gito ko turageraho tukababara tukarira ariko twakomeje none kuri ubwo ndabashimiye abantu bose badutabaye kuvuga ngo tuze guherekeza Patrick uyu munsi mwagize neza tikuvuga ngo rero muzoduhorera uko ntuzatugira ibyago muzamudutabara kuko urupfu ntiturutsinda ruturimo umunsi twabona ibyago muzoza mudutabara irindi jambo nshimiye murumunanje kuko apfuye ari umukristo ubukristo bwiwe yabutangiye akiri umwana kuko ngo agere mwa pasiteri abariho akomeza umurimo wo gusenga Pasteur ko yajaga gusenga yagaza mujana
yama amenye ubwenge asenga pasteur ndagushimye muri mwakoze ahandi rekashimire pasteur imirimo yankoreye umuryango wa pasteur na madame wiwe ndabashimiye kuko badufatiye abana bakagera kuri uyu musozo sebe neza ni warugeza ahantu ho kubarera ariko uhumure ufite bazakorera ukomere abazakorera barahari abazoja mu kipica seri neza barahari intwari zizaboneka zizatorera ndagushimiye ibyo wadukoreye imana izo guheza umugisha uyu ndamushimiye ku mirimo azadukorera yagize intwari kuri basaza biwe arabaremesha arabatuma basenga bariga kugeza n'ubu n'ubutwari bwavuye kuri mushiki wiwe kuri ubwo nawe ndagushimiye ukomere ukomere urebe se neza aho yarageze nawe arufatira kumenya Imana asigaye reka nguheze umwanya barakoze reka tubasabe mwese byo kwicara koze pasteur Jean de Dieu nibyo twebwe dusengera mu itorero rya Louange paroisse Gikondo Patrick yakuriye kwa pasteur ni murumuna uyu mudame ari umwana mutoya atangira Sunday school iwacu aba umuririmbyi muri korari y'abana na nyuma yaho muri korari y'abantu bakuru abo mudiakoni nitwe twabasezeranije nyuma yaho muri imyaka mike cyane bimukira Nyamata baradusezera yuko bagiye guteranira handi gusengera handi turamwemerera adusaba kumusabira umugisha tumusabira umugisha yaradusezeye byagenze neza Patrick turamushimira cyane yakoze imirimo ikomeye tutavuga muri uyu mwanya wenda hariya kugira twarabivuze cyane nubwo yagiye guteranira handi twabivuze twamusabiye umugisha ariko nubu n'abana bacu na Gisele twakoranye imirimo myinshi cyane naho baziye hano tudafite umwanya wo kwivuga ariko bakoze imirimo myinshi cyane muri Louange bakomeje kuyikora turamushimira rero cyane kujo yakoze dushimira cyane cyane nanone Pasteur Jean de Dieu n'umudame wiwe tubabareze cyane nubwo avuka handi tukaba rero twanganishije umwana wacu Gisele ukomere uri kwizera uzakomeze uko kwizera wenda utajanye umwanya munini cyane dushimira n'abantu bose mu buryo bumwe n'ubundi badutabaye badufashije tubuze umuntu ukomeye cyane ariko Imana yamukunze kuturusha itorero sengera muhano mwihangane Exe de Louange yabaye umuyobozi wa korari bari hano babaye ukiriyo cyane mwihangane kubura umuvandimwe wanyu ariko ahari niho heza aruhukiye ku buriri bw'amahoro aho wategereje impanda y'imperuka Rize komera Yesu ari kumwe nawe Imana ikomeza kutugira neza murakoze Haleluya Babanza nshimira abantu Ndashimira Imana kuba itugejeje kuri uyu munsi wa Patrick Ndashimira Imana
yamuduhaye ndashimiye cyane kashimira abantu bose bampaye umwanya mutoya ndashimira abantu dusengana abapasiteri banjye ndabashimiye cyane ndashimira abamama dusengana ndashimira abaririmbyi babaye protokoli hari akwasebe neza baritanze cyane imana ibaha umugisha ndashimira bitiro mwarakoze imana ibaha umugisha ndashimira abantu bamaze kutubwira inkuru ya Patrick abone hasanze ndabashimiye ndashimira abo bakorana ndabashimiye cyane imana ibaha umugisha babyaye kaka bigatuma natwe tubaho aho muri ndabashimiye abari hano abatari hano abari hanze bararuhereza umwana umwe araza kugira ngo tushingure sebe neza turi kumwe ndagushimiye ma ndagushimiye cyane uzabwira umugabo wawe unarabashimiye cyane n'inshuti ye magara ndagushimiye ndashimira imana shimira abashombo bareze demaye no kuri mwarakoze imana ibaho umugisha ndashimira abaturanyi banje aho dutuye imana ibaho umugisha mwaritanze cyane imana ibaho umugisha ndashimira abadinzi baduhaye demaye imana ibaho umugisha uyu mwanya kuvuga sebi neza sinyabirangiza aho naringeze nawe aho dufatikanya ikintu cyose habaye kuwa gatandatu akikora wenyine ndamubwira se noneho bigenze gute mvuze ukora ikintu ngaho aho ugikora wenyine ndibaza mbrise igisubizo sinyamenya ko ahagenda ariko urabizi ko ngukunda sevine aho wari ugeze wari umugabo wari inkingi ikomeye cyane mu rugo rwacu umuntu wajyaga gukora ikintu akambwira ngo banze ureke mbanze ngitekerezeho yari afite imfubyi nyinshi yareraga iziri hano iziri muri Congo niwe wazirebaga wari umugabo data we wari warambwiye ngo ni wewe papa umbwira akakwizera ari we mama nageraga iwawe ukambwira ngo reka mama wawe akurebere mama akandebera waranyambitse nageraga iwe bakambwira ngo ntusohoka nta kintu ujyanye nakuko ari wewe mama ndagushimiye cyane data imana niyo yabonye ko ari yo ikunze cyane irakujyana inama twagiranaga imana izazikora ndashimira demaye twabanye neza n'ubundi tuzakomeza tubane neza uribuka ko yari yarambwiye ngo singakubabaze ntago nzakubabaza uribuka ko nyazaga iwawe ukafata imodoka ukantahana ukampakata
sinzayibagirwa warakoze dema nokuri yamfashe nkaho ndi nyina nyina arandeba asigiye abana abana bane nzabarera abiwe ni babiri nubundi wa musaza wanjye nawe wagiye nzabarera nubundi twafatikanyaga nzakomeza ngufashe dema bose tuzafatikanya muri basaza banjye uyu nguyu nzangire igihe basaza banjye nyobonye ko bagiye ngo gufatika nanje ngo bamfashe bakagenda uyu nawe nyari mbonye ko agiye kumfasha aragiye ariko mwanya wagiye ariko muratwihanganira ni umunsi wa nyuma kuvuga amateka n'ibigwi bya Patrick reka ntangire nshima ndashima Imana mugenga w'ibihe Imana izikora icyo ishaka kandi mu gihe cyayo ndashimira abantu bose mbere mbanje gushimira umuryango wa Mwitira aho nashatse ku mirimo ikomeye bakoze kugira ngo twizihize ibirori bya Patrick ntarobanuye ntavuze ngo uyu n'uyu mwarakoze umuryango y'ukuri Imani idakiranirwa ibaho umugisha ndashimira mituwalite ya Nyamata mwakoze ibikorwa bikomeye Imana ibaho umugisha ndashimira abakoze mu bikoni Imana ibaho umugisha ndashimira abana bacu bakoze protokoli hari abana bitanze by'intangarugero kuva umunsi wa mbere kugeza kuri none abana bacu abana mwakoranye umurimo na Patrick Imana ibaho umugisha ndashimira abakolege ba Patrick abadeklara nanjye nibyo nkoramo mwatwaye hafi y'ukuri twabonye ubwitange bwanyu kumwihariko mwene data Alexi niwe nababoneragamo mwese turabashimiye kandi tuvuga ngo Imana ibaho umugisha ndashimira nanjye abo dukorana ankora baransuye bagiye Nyamata twabanye nabo n'uyu munsi nibabari hano nabo ndabashimiye ibyo mwakoze Imana ibaho umugisha ndashimira itorero dusengeramo y'ukuri batweretse urukundo ngeze kwa muganga maze kubona ko bimeze narabahamagaye muraza muture mu mutima kugeza tugihera no mukiriyo abashumba abamama abapapa urubyiruko Imana ibaho umugisha bashumba turabashimiye shimira kumwihariko umubyeyi wacu Noa rampamagaye aduhumuriza bagira na hariya babana natwe nawe ndagushimiye na tate n'abandi Imana ibaho umugisha ndashimira abaturanyi ba Gikondo mwagize neza kutuba hafi Imana mu ijuru ibagire neza ndashimira buri wese wagize icyakora kubwa iki korwa cyo guherekeza muvandimwe mu cyubahiro Imana ibagire neza ndashimira kumwihariko hari umubyeyi mama Olivier atuye hariya kuri Goma mama nakushukuru sana
yaritanze barampamagaye ngo bamenye makuru habaye nijoro kumugoroba ndamubona ndanezerwa ngo akubarike ndashimira nabandi bose yaba niritorero abana bagiyemo muri imisi bakorera umurimo w'Imana potre mignon imani baho mugisha na umukorano ndashimira nabandi bose bose abavuye mu ntara abavuye hanze y'u Rwanda bavuye ni henshi bavuye imana yo mwijuru ibagire neza ndashimira mujeyi wacu Pastor Shombo mwana tarakikana twaravuganye na nyuma nejo anoereje akarikodi aduhumuriza aturema amagambo namusubiye ngo imbuto watubibyemo iyo ni idufasha kugira ngo dukomere muri uyu mwanya ndashimira nabandi bose bakoze ku migabane cyukuri narababonye abo ntazi amatelefone nageraga mu rugo nkicara nkageza hafi za sawa zirenga habo saa 11 amatelefone ibyo mwakoze ubufasha bwanyu nibindi byose mwakoze amasengesho nibindi byose nihumure mwaduhumurije ndabashimye w'Imana ibamugisha nihuta kamvuge gato kuri Patrick Patrick ni muramu wanje ariko byo kurinda babwiza ukuri nawe yagiye ziguko ari we fura yanje nari narabimubwiye yageze mu rugo ari umwana mutoya kuko bavuze ndamwigisha primaire secondaire kaminuza arangije secondaire mu 2011 mushakira akazi mu byo nkora mushakira akazi atangira akora ageze mu licence ya mbere aranicaza madamu amaze kuryama arambwira ngo uzi nibindi ndashaka kugira ko ufite umufiance nari ntarana bisengera nari ntarana gira n'umwanya kubitekereza ngo numubwira ngo ashake birantungura cyaka ngo kumubwira ati ihangana urangize ishuri nuye se wabonye umufiance ndi arambwira ngo kwizera ambwiye gucyo ndi imbere y'Imana narabwiye ngo ni amina yabajizere n'umwana nareze muri korali yabasebe neza n'abana banje ndabaze arashaka icyo gihe nabanaga nawe kabana n'undi muri umu nawe witwa ngo ni Kagame kabana na Olivier kabana na Espoir abo bana bose tubana mu rugo maze gukora ubukwe arubaka yimukira Inyamata ageze Inyamata araza arampamagara turicara aravuga ngo mubyeyi ndagushimiye kubyo wakoze ngo igisigaye ndashaka nawe kukuruhura oratureze none nange maze kuba umugabo kandi maze kugira ubushobozi ndagusaba ngo umpe abana babiri banza kumbwira ngo uwo atwara Olivier Ntaribu araningiinga tugezaho tubyumvikana na Gisele bose ndabamo indangagaciro bazivuze za Sebineza ariko reka mbabwire ikintu kimwe ntazibagirwa mu buzima bwanyu misioneri wacu Don yigeze kuza aratubwiriza aravuga ngo atubwira hejuru yo kuvuga ngo merci cyangwa se urakoze iryo jambo n'abana banjye ndandi batoza uwo munsi yaratubwiye ngo gerageze utekereze mu rusengero umuntu waba warakugiriye neza umubwire ngo warakoze impamvu nshaka kubivuga amaze gukora ubukwe
baragiye na murumuna wanjye nabo twabanaga mu rugo ntabwo ari hano ni mujyanama baragenda baravugana yaramaze gushaka jize baravuga ngo ivyo twabakoreye reka natwe tugira akantu gatoya tubafashe baragenda bavugana na mamana sinzi niba ari hano badukore ikintu cya surprise barambwira se bineza arampamagara ngo ndagushaka ngo tuganire ndagenda ahantu twari bateguye nta zina makuru bageze baratugira ngo bacyo kudushimira badufungiye impano mw'abantu umwe namushimiye byagarukiye aho ngaho bamaze kubyara umwana wabo wa mbere iwe nabashiki banje ko ari babiri nabaramubanje bose nene arabareze umunsi umwe baratuga ngo baza kudusura bari bafite bose bari babyaye ko ari batatu Sebineza umuryango wa Claude n'umuryango wa Rukinga tubona baraje baza kudusura naho batuzanira impano zo kudushimira ku mirimo bakoze rero ibyo ni bikeya ndabashimira cyane eta nihuta jize hari jambo wambwirekana bibabwire hano yarambwiye ngo ntabwo mubeshyira arabizi yarambwiye ngo ntabwo nza ngufata kuri muramu wanjye ngiye nagaza ngumbwiye ngo uri muramu wanjye arambwira ngo ntabwo nje ngufata nka uri muramu wanjye ngoza ngufata kuko ari wewe data buku reka nkwizeze yukuri turi kumwe nawe turi kumwe nawe ibi bimaze kuba narasenze ngo mana uzashoboze mu bushobozi mu ntege nke mu mbaraga mfite sinkibagirwa ineza ya Patrick Patrick yankundiraga mbabarira yankundiraga abantu nari nibagiwe vacances zose zibaho yatumizaga abana bakaba mu rugo bakabana nawe akabasohokana ubu mfite amafoto ahantu yagaze abajyana sinda akajyana abana bombi na madamu bakabasohokana yabari mu kazi agahamagara ngo nkumbuye abana saa sita akaba ngo mushaki ndaza kuza gusura abana yakundiraga abana mu abantu mani umugisha ugusoza Gisele ukomere wihangane hari Imana ishoboye byose ndakwizeza yuko ubushobozi bumwe na bumwe Imana izamba turi kumwe nawe yukuri sifite gutinya uko bavuze ufite experience yuko nareza abana kandi mbabwiza ukuri ubu naringezaho ntangira gusoroma ibyiza biva kuri Sebineza yaranicaje arambwira ngo aho bigeze hari murumuna ufite uruguriye niwe twaribagana twembe ariko bijyanye n'aba bandi bari hano yaratunze nta kintu na kimwe namufashaga rero mu gusoza ndakwizeza ko turi kumwe nawe mu buryo umwe n'ubundi hari icyo twagenye kugira ngo dufashe cyangwa se tangira ubu buzima abana nawe twateguye inka zitandatu izo nizo tubahaye murakoze yesa shimwe biragoye ariko reka twihutije umwanya ndashima Imana ko namenye anko
cyo navuga nubwo agiye ndashima Imana ko asizanye igishije akazi ngiye twakoranaga buri munsi twirirwanaga amatiriza mushaka kumenya ibindi bintu ejo wundi mugiye nahari nawe mugiye ukiri hano ibi bizakubesheho bizagutunge ariko ndashima Imana ko abinsizemo 70% maze kubimenya kandi ndakwizeza ko ndibindi 30% isigaye zabimenya murakoze reka mbasabe abagunga bari hano bose bahaguruke bahaguruke aho bicaye bahaguruke aho bicaye n'uburenganzira bwanje kuvuga mwizina rya papa wa Giselle hamwe n'umuryango wose w'abagunga duhagaze hano kugira ngo dutange pole ku mwana wacu Giselle Kwizera dutange pole ku muryango w'abamanyana yacu wabitira dutange pole ku muryango w'abadatabukwe w'abashombo dutange pole ku muryango yose yiteraniye hano yatabaye ivuye hirya no hino dutange pole ku rusengero umwana wacu Sebineza yasengeragamo hamwe na madame twari dufite umubabaro mwinshi cyane ariko kubera yuko turabizera twari twaje tuje gutanga ihumure ariko ngo dushike abari twebwe turyakira cyane turihabwa nabo twari tuje kuri heza kuko iyo utabaye umuntu akaza akomeye ni intege nke wari ufite uzumva zirangiye umwana wacu Sebineza Patrick yadusabye umugeni muri uriya mwaka mwumvise wa 2015 tumushingira kubera kuko yakundanye na Kwizera wacu ariko ntabwo twari tumuzi arangije kubaka uyu muryango atubone tumubona mu nshusho ninshi yabaye umukwe mwiza yabaye umwana wacu bwite yabaye imbaraga zikomeye mu muryango ariko cyane cyane dushimira kuko yabaye igisubizo gikomeye tutashoboraga kuba mu minsi yose Giselle yaramaze mu bufuzi kuko nguko mwabyumvise yamubereye ihumure amubera icubahiro amubera umubyeyi amubera umutware amubera musaza we amubera byose muri we tubona yagaruye inshusho ninshi twari twaratakaje kandi twatumaze iminsi mu mibabaro yaryo indangagaciro yari afite ntidusubiramo mwazumvise twarikanze cyane tubonye batubwiye amakuru yuko arangije imibereho ye yiwe yo ku isi mu minsi mikeya cyane yaramaze atubereye umwana hamwe n'ibyo byose tukaba tuvuze ngo mwana wacu wihangana wagize neza kumenya Imana kandi amazina twakwise yari afite ubuhanuzi kandi ya mana ya kera niyo mana ya none kandi niyo mana y'ejo turababaranye kweri ariko kandi turakomeye nkawe kubera yuko tuzi impfubyi zabayeho tukamenya abapfakazi babayeho tukamenya n'uburyo Imana iza yita cyane kuba afite icyo kibazo kuruta abandi kubw'izo mpamvu turakwizeza kuko tukiri kumwe uhumure tuzobana tuzagusura
tuzagushigikira kandi hamwe n'Imana twebwe turi abantu twizeye Imana yuko izamenya ibikenewe zose ikabikugezaho nkuko izabigeza ku bandi Imana yo mwinjuru imuhe iruhuko ryiza kubera kuko yatubereye umwana uko yari mwiza turizera kuko ariko yagiye no mwinjuru asigaye mukomere Imana ibane namwe reka peze uwa nyuma uvuga uburyo kitwatekereje ngumuryango kugira ngo tugushigikire nasaba uwitwa Janori uraho hanze atambuka ze duhagararane hano tabwo agazari asubirayo ndasaba kuko yaza rera ke yatambuka dushimiye Imana kuri uno munsi wa none umunsi Imana izayigenera ibirori byayo umwana w'umuntu atabasha kubigena rero tukicumva inkuru ya Patrick mu byukuri twarikanze cyane jewe ntuye Nairobi ndise wawe wa Giselle batubwiye kuwa gatatu mu gitondo ntabwo twigeze tubyemera kubera nyine imitima yacu ukuntu yari yikanze ariko kubera kumenya Imana no kumenya kuko tuzova muri uno mubiri nicyo cyatumye tuzakira banje guheza Giselle pole n'abana baye pole umuryango wa Patrick mwihangane kubura Patrick ntabwo byoroshye mujukuri ni ibintu bitumvikanaga peza pole umuryango wacu wabagunga wose mwihangane kubwo kubura Patrick Patrick yari umuntu udasanzwe je nkunze gukorera hari Nyamata Giselle agikora ubukwe narahantu kure cyane sinabashije kubibamo ariko ngira amatsiko yo kubona umugabo wa Giselle ndabishakisha ndaruhanda mubona impamvu yatumye ngira amatsiko cyane kwari ukugira ngo ndebe ukuntu Giselle abanye n'umugabo wiwe Patrick jewe sinamwitaga Patrick kandi sinamwitaga Sebineza yari bisetsa kuko yari yaradushekeje yari yaratwomoye ibikomere ku mutima ibikomere twari dufite ariko Imana yamukunze natwe kandi twumukunda mu tuje impaka Imana izayikorera ibyo yishaki rero Patrick yari umuntu udasanzwe mu byukuri umuryango wacu bitewe n'amateka ya Giselle ariko Imana irahari izakureba kandi izagufasha hamwe n'abana bawe rero ntajanye maremare mzukure Patrick yari umuntu yahamagaraga umuntu akakubaza ngo se yarampamagaraga akambaza ngo se uri he akavuga ati ndi hano muri Nyamata atuzi kuba buzukuru baba gukumbuye rimwe na rimwe narahagera ngasanga bagiye ku kazi nkamubwira ati se gitumuze umpamagara warangiza ukaja ku kazi tunampamagara umunsi byibuze uri mu rugo ati coma nshaka nukugera mu rugo kandi ukareba buzukuru shime Imana kuko ari ku Imana yabonye kugira ngo Patrick uno munsi wa none tube turi ku birori byiwe z'umunsi wa nyuma ikindi cyongeyeho shime Imana kuko Patrick yasize yubakiye abana biwe inzu batazahora bagenda basembera ndangiza kumujyango shimiye abantu bose bagiye kuva wa munsi kwa gatatu baja kwa Giselle kumuhumuriza umujyango w'abagunga ndabashimiye cyane nubwo twari kure ariko mwarahabaye Imana ibahumugisha nabandi bose muri famiye mwese inshuti za Giselle mwarahabaye Imana y'umwijuru izabahumugisha nk'umuryango natwe ushigikira tufasha zino mfubyi zasigaye
tuzatanga inka zitandatu mu muryango abantu ibintu byose bazababona ibyiza bagashima babona ibibi nanone bagashima nibihaye bikorwa n'Imana twabona uko tuvuga kuri uyu musore wacu wadukuwemo baravuze ngo agakunze ababiri karabateranya Imana yaramukunze natwe turamukunda kugeza kuri uno mwanya nyine Imana niyo nyiri byose niyo nyiri maboko yaturushije imbaraga yamujyanye kuri ubwo turayishimiye niko twashobora kuvuga Uyu musore yari umwana mwiza cyane rero yari umugabo w'abagabo noshobora kuvuga nk'akantu kamwe yewe nakuririya mu gihugu cya Kongo mu misozi miremire aho twazaga turagirira inka manutse ndoye mu gihugu cy'Efi muhira kirangiza Tanganyika sanga abagabo bose abasaza n'abasore hariho umuntu baza bavuga usa naho ari imbere y'abandi bose umuntu wese habaga kantu kose nkumva umuntu arirahiriye ngo yampaye inka muyengezo ndaruha nanjye ndabifata kandi nje ndayo yari yarampaye ariko yari yarayihaye data akantu kaba cyangwa nasitara nkavuga ngo yampaye inka muyengeza atese wa mwana we ibyo ngibyo uzuvuga ni ibiki ntiriko nimukumva abasaza bose bavuga kagiraga ngo none abantu bose ine niko baza bavuga nanjye nzoza mwirahiraga kuko mwese muza mu mwirahira uko niko byagenze uyu mwana aravuka arakura dushimiye ababyeyi bamubyaye dushimiye n'ababyeyi bamusomesheje imana ibahereza imigisha ubu rero kurya twabivuze imana yamukunze yamujyanye ariko rero natwe dusigaye dukwiye gukomera tugahumura kuko yari umugabo w'abagabo Yewe henshi mwambonaga mu manza ari imanza z'amakwe cyangwa ari imanza bene zine turimo niwe waza gumpamagara ngo witegure ndaza kukujyana nduzi ko ari nta bushobozi kandi urutege ni rukeya ndagushyira mu modoka yanjye kugeza aho ibyo birori biri byose abazaga bambona bene aho hantu uwo mwana niwe waza kubikora kuri ubwo baravuze ngo agakunze ababiri karabateranya imana nimufate neza kandi hariho ijambo yari yavuze yari yagambiriye yari afite imfubyi nyine nk'uko mwabibonye ariko akagira mwe undi mwene se bavukanaga wari utuye mu misozi yitwa Minembwe buke yaramuhamagara ngo nazamuke aje mu misozi ya Bijombo agume yegere namara kumenyera n'abana bagume bamenyere yari yavuze ngo zoza gufata abana babiri ije kubasomesha umwana wiwanje aragenda zana uwo mwene se amugezaho ngaho muri ako karere nyine batuyemwo ubu yari afite za gahunda zo kuvuga ngo uyu mwaka nurangira abo bana ba murumuna wiwazobakuramo abana babiri abazanaje kubigisha hano ibyo yazagakora niko byari bimeze kuri ubwo rero Imana nyine yamukunze yamujyanye aho noshobora kusiriza ijambo ryanjye n'uyu mukobwa uyu mwana yasize ukomere ijambo nkubwiye uberusi wanze gusiga Naomi ukomere
Urusi yakoze ibitangaza abantu baragerageje uko bashoboye ariko aranga ngo tuzatandukana aho uzagwa ni uzagwa aho uzarara ni ho nzarara ntiyagira ikintandukanya nawe atari urupfu Imana izabimpore nuko nawe ukomere ugire wa mutima wari muri rusi nawe ukubemo ute nkuko babivuze abambere dushimye abagunga bakoze uyu murimo abo nibo bamuyomba wa data natwe ijambo twatekereje turi ubwoko bwabitira twavuze ngo uyu mukobwa turagerageza uko dushoboye sinzi turasa nabari kumwe na nabagunga twavuze ngo uyu mukobwa tuzamuheza inkazi.